3:19 mu Efeso. Mumenye n'urukundo rwa Kristo ruruta uko rumenywa, ngo mwuzuzwe kugeza ku kuzura kw'Imana. Mumenye n'urukundo rwa Kristo ruruta uko rumenywa, ngo mwuzuzwe kugeza ku kuzura kw'Imana. Turangize dusomye aha mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya 3:39. 3:39 ubutumwa bwiza uko bwanditswe cyangwa 5 muradutunga. 5:39 ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana. Murondora mu byanditswe kuko mwibwira ko muri byo arimo mufite ubugingo buhoraho, kandi ari byo bimpamya. Nyamara mwanze kuza aho ndi ngo muhabwe ubugingo buhoraho. Amen. Bwana asifiwe sana. Dushimiye Imana kuba ahantu. Imana ihabwa icyubahiro. Shimiye kongera kubana namwe. Ndashimira cyane umushumba umwungeri w'itorero Calvary kongera kutumenyesha gahunda ndetse akatubwira ko twayibamo. Pasiteri igikorwa nk'iki tugihaye agaciro cyane. Imana ibahereze umugisha. Hamwe n'itorero ryose muri rusange, abakuru n'abatoya, umuntu wese uraha twishimiye kubana nawe. Yesu abahereze umugisha. Hari umubyeyi hariya w'Ibutare ngira ngo yimukiye aha tumaze iminsi tutabonana. Mama Pasiteri Yesu agwezagire cyane. N'abandi bose baraha, umukozi w'Imana waganiriye neza ijambo ry'Imana. Yesu akugirire neza. Hamwe n'uyu mama uvuye kuvuga ijambo ry'Imana arabwirije pe. Bwana asifiwe. Mutima urambwiye ngo mu bintu maze iminsi nsengera nkwiye gukora ngashira kimwe mu ngiro nkareba ko uyu mwaka urangira cyagezweho. Ibintu bikava mu gitaramo bikaja mu kuzinga amaboko y'ishati bigashirwa mu ngiro kabisa. Imana imuhereze umugisha kandi aganiriye neza. Mana yo mu ijuru, twuzuza umwuka wera, utwuzuza umunezero n'ibyishimo, utwuzuza amahoro, utwuzuze gushira amanga, utwuzuza ubuntu n'imbaraga zibonerwa muri Kristo umukunzi wawe. Imbaraga zose z'umwijima, amarembo y'ikuzimu, gukora kose kwa Satani gutsindwe mu izina rya Yesu umwana w'Imana. Mana yo mu ijuru, ubwiza bwawe buganza igitaramo, amahoro y'Imana ahebuje asumba yo menywa n'abantu atwarire mu mitima y'abagutegerezanya umutima uboneye. Tweze umugayo buri wese, twese yabaje n'undi, tuboneke dutunganye rwose, maze wiyeshe icyubahiro muri iki gitaramo, tugabana Imana bundi busha mu izina rya Yesu dukunda. Amen. Bwana asifiwe. Abaririmbyi baririmbye neza cyane, bararirimbye kabisa. Indirimbo niho nkiyumva kuva mbayeho. Yigeze kuririmbwa cyane, iraririmbwa nta ndirimbo imwe keretse izakera nazo nkeya. Nta ndirimbo nzi imwe ibaho wotangira ukaririmba igitero cya mbere n'icya kabiri, ntayo nzi, nta nimwe nzi. Iyi nayo yararirimbwa iragumira zenguruka, igakubita umutwe ku mpera z'igihugu, igakubita mu bindi, irazenguruka. Niyo nkiyumva nicaye ahangaha, niyo nkiyumva uko baririmbye abaririmba.
Wino nkicyumva kabisa baravuza ngo kwa Yesu ni salama. Bitanumva icyo Yesu ashatse kuvuga. Ndavuga ngo ndabyakiriye Imana yaje. Kumbe kwa Yesu ni salama. Ubugingo bwanje bwakira Imana ya Isirayeli. Bwana asifiwe. Ubugingo bwumvisha Imana gukuramo ikitari Imana. Gukuramo ikitari Imana. Bwumvisha Imana yonyine gusa. Kwa Yesu ni salama. Kwa Yesu ni salama. Kwa Yesu ni salama. Bisenyurwa kabisa umutima urakeye cyane. Menye neza ko kwa Yesu ni salama. Bwana asifiwe. Sinzi niba rundi munsi nari hano, niba nari hehe, abakorari bararirimba cyangwa niba ari umuntu wateye agakorasi aravuga ngo mbega ubuntu butovugwa bwanguye ku rubanza ntacyo nari kuzokora ngo nemerwe n'Imana. Amaraso yawe Yesu yansho Mana Israeli, Mana Israeli, Mana Israeli we. Yewe wa Mana y'imbaraga n'amahoro we. Yewe Mana murengezi w'abagutegereza amahoro y'abazakubona jambo rivuga ubugingo. Mugabe w'amahanga wera wirangirire watsinze ijaribu, watsinze Satani urupfu na kuzimu. Bwana asifiwe. Hashimwe Yesu watsinze Satani. Hashimwe Yesu watsinze Satani. Bwana asifiwe sana. Mbega ubuntu butovugwa bwanguyeho urubanza. Amaraso yawe Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mbega ubuntu butovugwa bwanguyeho. Haleluya. Imbabazi zawe n'urukundo yashoboje kwinjira. Bwana asifiwe. nta kintu mfite no kwirata aniki nzigera mbona ataru wanyeretse nibwo shima nibwo zirata. Bwana asifiwe. Imana ishimwe ko ubugingo buri guma gutekereza Yesu kandi bukakira Yesu, gukuramo ibitari Yesu. Bwana asifiwe. Cyomba ubuntu ngiriwe butangaje muri aka kanya bugasaguka bukuzura imitima yanyu, bugasagukira n'abari kure, tukamenya guhishurirwa uyu mwana w'Imana utangaje. Umuntu Bibiliya iravuga ko Imana yaduhaye ubwenge, nibwo budutandukanya n'izindi nyamaswa. Ikidutandukanya n'ingagi, ikidutandukanya n'izindi nuko dufite ubwenge. Kandi ubwenge bw'Imana. Umuntu Imana ivuye muri we hosigara iki? Hosigara inyamaswa, hosigara inyamaswa. Hashimwe Yesu. Bwana asifiwe.
waduhindukiye ubwenge buva ku Mana no gukiranuka no kwezwa no gucungurwa ku iteka ryose. Ibyo byose twabiherewe muri Kristo Yesu. Yesu atari mu muntu ntiyokunda ntibishoboka, kuko urugingo rwo gukunda ntiruremye muri twe. Mu nda dufitemo umwijima, tukagiramo n'amara n'umutima, tukagiramo n'imitsi minini mitoya, tukagira n'ingingo nini, tukagiramo imirundi, tukagiramo amavi, ariko urugingo rwitwa urukundo ntarwo ruba muri twe. Microscope ntiyorubona, nubwo kwipimisha mu Buhinde cyangwa muri Leta Zunze Ubumwe ntibobona inyama y'urukundo ntayibaho. Iyo nyama iziza rimwe, Bwana asifiwe, iyo Yesu yinjiye mu bugingo. Murimbyi yaravuze ngo sinzibagirwa igihe nakizwaga, ubwo ngo Yesu yinjiraga mu bugingo bwanje. None ni Yesu mbaza wenyine. Bwana asifiwe. Kwinjira kwa Yesu mu bugingo, yinjiranye n'urukundo n'imbabazi. Yahise yinjirana n'urukundo rw'Imana, yahise yinjirana n'amahoro atangaje isi itigeze ibona. Yahise yinjirana urukundo ruhebuje. Kandi iyo Yesu asotse ahita asohokana n'urukundo rukagenda, ahita asohokana n'urukundo rukagenda. Urukundo ni ikimenyetso cy'Imana mu bugingo bw'umuntu. Urukundo ikimenyetso cy'Imana mu muntu, si ukuririmba kama kuimba na shetani yanaimba. Ikimenyetso cy'Imana ni urukundo mu muntu. Aho Imana iri, aho Yesu ari, niki kiyaranga ni urukundo. Udakunda ntiyabyawe n'Imana. Uwabyawe n'Imana arakunda, agira urukundo rw'Imana. Mbega uru rukundo rwoba ruba muri wowe cyangwa ntiruba muri wowe? Niba utarwumva, suko urwanga, nuko Yesu ataraza mu mutima wawe. Yesu naza, Bwana asifiwe, uzabanza ukunda Imana urukundo rutangaje, urukundo ruhebuje isi itarabona. Mugore w'umusomali ngo yasomye Bibiliya, arayisoma ngo yuzura umwuka wera, atangira kurira mu cyumba. Ararira ngo amarira atigeze arira mu minsi yo kubaho. Ngo ahita yikuramo bijya bintu by'Abayisilamu arabiterera hariya ngo arangize, ngo aranezerwa ko yakiriye ikintu gihambaye cyitwa Yesu. Ubugingo bwe ngo buranezerwa. Haleluya. Ngo ahita arema imyanya, ashira ibiye byo gusoma Bibiliya niho byo gupfukama no gusenga. Aravuga ngo kuva yabaho ni akibona akazi. Bwana asifiwe. Ubu niyo ngitora akazi. Ubwo menye ibi nari narahishwe. Ubwo ibi bivumbutse, hashimwe Imana ibivumbuje umwana wayo w'ikinege. Bwana asifiwe. Haleluya. Hashimwe Imana ibikangaje, hashimwe Imana ibivumbuye muri nje. Aravuga ngo akazi nari maze igihe nshaka karaye kabonetse rwarangiye, na mwambata sitake kumwacha kuko yamfiriye. Bwana asifiwe. Igituma abantu badaha Yesu agaciro nuko batigeze kumubura igihe kimwe. Jewe nari naramubuze cyane, nari naramubuze igihe kirekire cyane. Sinigeze ngira n'amahoro, haba n'ubuzima bwari bubi cyane. Kubera ubuzima bubi nigeze kuzandodaye inkweto ngafata uruhu rw'inyana y'abandi yapfuye kuko ndayacu. Nkaruhonda narangiza nkajya kudoda urukweto ngo ndebe ko nogira kwire naje.
ari icyamazi ntacyo nari nshoboye, ari kwirenga tori amataro y'ibirato by'abandi, namara ngaca kijya cyo hejuru ngasoneraho uruhu, namara kudoda kimwe kigahenga mu kwikini ntibyerekerana, ariko nkiyaranje ngapfa kubijana gusa uko byakabaye kubera ubuzima budashoboka. Hashimwe Yesu watsinze Satani. Haleluya! Hashimwe Yesu waduhereye muri Kristo. Mani se umwami wacu Yesu Kristo ngo yaduhereye muri Kristo umukunzi wa imigisha yose y'umwuka. Bwana asifiwe. Yaduhereye muri uwo nimo hari icyubahiro, nimo hari ubwenge no kumenya. Muri uwo nimo hari amaja n'amanza, nimo hari mu gutabara no gutabaruka. Muri uwo nimo hari ibitotsi, muri uwo nimo harimo kuryama twiziguye. Muri uwo Bwana asifiwe. Uwo niwe mahoro yacu n'imbaraga zacu, uwo ni ibyishimo bidashira, uwo ni Yesu umwana w'Imana. Yafashe imigisha yose, imigisha yo mu Bumana, iyumbira muri Yesu iramuduha. Ndio Bwana asifiwe. Hashimwe Yesu wakoze ibitangaza. Hashimwe Yesu umwana w'Imana. Bwana asifiwe. Imiliyoni 3 z'amadolari cyangwa 8 ntabwo zirigera zihindura ubugingo bw'umuntu, kandi ntabwo zizabuhindura, ahubwo ziraburemerera zikenda kubucurika. Iyo utangiye kuzibara mu ntoki uba utangiye guhagarara ku manga isiza amavuta inyerera cyane, wenda gukongoboka ngo wikepfu. Ariko nta kindi kizagihindura umutima kikariza abagabo n'intware, nta kindi kizakiriza abami n'ibikomangoma, nta kindi kizagitsinda imitima y'ingabo n'abajenerali keretse Yesu umwana w'Imana. Aza yinjirira kundiba. Bwana asifiwe. Yesu aravuga ngo uwo mwuka ukuri naza, Bwana asifiwe, ngo azatsinda bisi abemeza ibyaha byabo. Yesu ntaza twemeza ibyaha by'abandi, uwo ntabwo ari Yesu. Yesu ntaza twemeza iby'abandi. Aza yinjirira mu bwigobeko akatubwira abo turi. Bwana asifiwe. Yambwiye ko ndu munyabyaha Diana ndize Ndarakiza ibyo ndirimba mvuga we Shimumukizu udasiba. Haleluya. Preta desakri Bwana asifiwe. Hashimwe Yesu we. Haleluya. Hashimwe Imana yaduhaye umwana wayo. Hashimwe Imana yaduhaye umwana wayo. Ariko Imana yagize neza. Imana yaduhishuriye Yesu. Bwana asifiwe. Bavandimwe, Yesu yabwiye abafarisayo, arabwira ngo sogokuruza wanyu Ibrahimu ngo yifuje kureba umunsi wanje umwe, ngo awubonye aranezerwa. Ngo baramubwira ngo kukiri muto utaragira imyaka 50, ngo uvugiye iki? Ngo Ibrahimu yifuje wewe wejo bundi. Ngo arabwira ngo Ibrahimu atarabaho, ngo narimbare isi tararema, imisozi tarabumba, uherekera kose uruko wahose. Mu gitabo cy'Imigani 8 hazavuga ngo Uwiteka mwitangira ry'imirimo ngo yarangabiye ataragira icyaremwa, ngo atararema mu bwero bw'isi. Bwana asifiwe. Icyo gihe ngo yari imitwe, ngo yari umukozi w'Imana umuhanga, ngo yari umunezero w'Imana n'ibyishimo byayo. Ibinezaneza byiwe ngo kwari kuzobana n'umwana w'umuntu. Nta kindi cyanyuraga Yesu. Ntiyitaga ku ndirimbo z'abamarayika, ngo yagaza yumva ashaka kuzabana n'umwana w'umuntu. Kandi muri abo urimo nawe, kandi muri abo urimo nawe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa Yesu ni salama. Ndagira mbabwirire ijambo kidutinda cyane. Ibyo mutekereza n'ibyo abantu bagokera ntabwo biba kure cyane, kandi ibyo abantu bashaka
ntibiri inyuma yabo, ntibiri imbere yabo, biri muri Yesu gusa. Amahoro dutekereza, imbaraga dushaka, ibyishimo dushaka, ntibiri hirya ya Yesu, ni muri we gusa biri. Agaciro dushaka ntabwo tuzakabona kubera amazu, kare muri Yesu umwana w'Imana. Umugabo ngira ngo naramubabwiye hano sinzi, aha i Kanombe muri Dave, mu myaka ingahe yashize, basengeye umugabo umwe wari ikimuga, bamukurura mu kagare baramujana, bamugejeje mu gitaramo, bararirimba ngo basirimbe gatatu ngo basenge, ahita amuguruka arahaguruka. Umusaguruka sinarimpara, ariko aza gushima Imana yarayakize. Hasigaye yashize iminsi kingahe, yashimye nicaye ndamubona n'amaso yanje. Arahaguruka himbaza Imana, yari yambaye ikoti ry'igitare, yazava aha agasimbira hariya. Turavuga ngo Imana ikoze igitangaza. Kuva twabaho umuntu uri mu kagare ngaye tubona kiri. Bwana zibi. Umugabo w'umukene n'umugore we, Imana yasinze uko yagize, birazamutse, babageze ku nzu ya etaje. Bafata umuzamu mu minsi itari miremire cyane, bakora divorce ya Fuad. Tibaje muri leta ariko baratandukana, umwahama hasi undahama hejuru, birarangira nta mwiriwe nta mwaramutse, nta uzi kundi yariye yanyoye, nta uzi kundi arwaye atarwaye, birarangira. Uwo mugabo mbabwiye nyuma y'iminsi mikeya cyane ishoboka, yahise ahaguruka aragenda ariba, baramufata baramufunga mu mpimba ku Musaga i Bujumbura, naherutse ari mu mugozi, sinduva ko yavuye mu mugozi. Ndababwira akantu gatoya, aba bubatse inzu, Bwana sifiwe, ntabwo bigeze bahura na Yesu, bahuye n'inzu. Uyu musore yahuye no kumuguruka ariko ntigeze ahura na Yesu. Iyo ahura na Yesu ntaba yarongeye kwiba. Iyo bahura na Yesu ntibaba barakoze divorce. Abantu mu mibereho yabo n'ubuzima bwabo bakeneye guhura n'igikorwa, ariko ntibakeneye guhura na Yesu. Kandi kizaba kubwira bamwe muri abo, Bwana sifiwe, Imana yahinduye amateka yabo n'ubuzima bwabo, ariko nyuma y'uwo munsi bahereye ko mu mitima yabo barizi bareka Imana isumba byose. Bahereye ko bibagirwa Imana n'imirimo yayo. Ariko abahuye na Yesu, kuva umunsi bahura na Yesu, wa mugore nari mbabwiye muri ya minsi ngo amakuru atangira gucicikana muri quartier, bati yari umugore umwe ahandi bazi ibyo arimo, bati ndagikingura inzu aba mu cyumba, ndatonda ku kazi, ibintu byose byara twumvaganya aganya, ngo baza kumutegera kwidirisha umusomari, ngo bakimutegera ngo bumva arimo arasengarira, ngo kubera uburakari bwinshi bahita bamena inzu, ngo baramusora, ngo bamushira mu ruhame, baramubwira ngo hitamo ibintu bibiri, gusezera bwa nyuma uwo Yesu cyangwa guheba ubugingo bwawe. Ngo arabwira ngo aho Yesu angeze sinomurekura, aho Yesu ageze mu mutima wanje, ngo ahitamo kuba mukuru bana bamwicira hariya muri Somalia. Igituma tudafatika n'igituma urukundo rw'Imana rutaba mu mitima yacu. Ikibazo suko abo dukunda badahari, ikibazo nuko Yesu atarakwira ubugingo bwacu. Yesu ntarakwira imitima, Yesu ntaragera muri twe ngo ahindure amaso, ngo ahindure amatwi yacu, ngo ahindure indimi zacu, ahindure ingingo z'imitima yacu. Ngo bari hamwe bahuje umutima, ngo bakamanyagura umutsima, ngo bagasangira utwabo.
nta n'umwe muri bo wigeze ahisha, nta wigeze anyuza hirya, ahubwo icyo bafite ngo bakizanaga habona ngo gihimbaze Imana isumba byose. Kubera urukundo rw'Imana, kubera umwuka wari wuzuye ubugingo bwabo, babwira Imana ibyo bari n'ibyo bafite bihimbaza Imana isumba byose. Itorero ntabwo dushobora gukundana Yesu ataraza mu itorero, ataraza mu mitima y'abantu. Yesu ni urukundo rw'Imana, Yesu ni ugukunda kw'Imana, Yesu ni ugushaka kw'Imana. Urashaka iki? Va kuri ibyo, shaka Yesu, naza azozana byose, byose bizamukurikira. Kugirirwa neza n'imbabazi, urukundo n'amahoro dushaka bizaza bikurikiye Yesu. Umutima wa Yesu nuza muri twe, nabo twita abanzi bazaba inshuti magara, nabo twita abagome bazaba beza. Tuzabasabira imbabazi, tubifuriza amahoro y'Imana, kubera ko Yesu azaba ari mu bugingo bwacu. Abigishwa ngo bari nk'ijana umwuka arabatata ngo asanga nta vangura nta macakubiri, bahera ko buzurira umwuka rimwe, bazamukira rimwe, bahuje Imana ivugana n'abibana nabo kugeza kwiherezo. Ariko twebwe mu matorero tituri hamwe, turicaye, turavanguranye, turi mu duce, bamwe naba abandi naba, turimo abantu bahambiriye hamwe, n'abandi ukwabo. Umunsi iyo migozi yocika tugahoberana, guhoberana kwera, tuzuzura umwuka wera w'Imana isumba byose. Twarigabuye, tuvananamo, turangana, ngo turangize tuvuga ko dukunda Imana, twangana, tudashakana, tutifurizanya amahoro, tudasengerana. Pawulo abwira Abagalatiya ngo ntimukagira icyo mukorera kwirema ibice, ngo mwicishe bugufi mu mitima, ngo umuntu wese yibwire ko mugenzi we amuruta. Twibwire ko bagenzi bacu baturuta. Impamvu nyinshi zuzuye imitima zaremye amacakubiri, zirema ibihanamanga n'imyorera, inzirigana ku bandi yabaye ndende cyane, tukibwira kwigana kuri Yesu ari iri hafi. Yesu ndaraha hafi, Yesu araha mu bagenzi, Yesu araha mu baturanyi. Uzobakira nije azoba yakiriye, uzohereza umwe muri aba agakombe k'amazi ngo azitwa mukuru mu bwami bwo mu ijuru. Mbega abavandimwe, niba wakiriye mwene so, ntabwo ari uku ngo twavuze ngo karibu, oya, nuko umwakira mu mutima, agatura, akitsa ibirenge, akitsa amaguru, ukamukunda wese uko ari. Wakiriye Yesu ari mu mutima wawe. Niba dushaka kubaho ubuzima nk'ubwa Yesu, niba dushaka kugira wa mutima wari muri Yesu, ntiyigeze agira ivangura, ntiyigeze agira nkunzi, ntiyigeze asumbanya abantu. Abamwanga n'abatamwanga yarabakunze kimwe, abamuririra n'abamusabira, n'abamubamba, abamutera amacumu yabasabiye imbabazi bose uko bangana. Arababwira ngo mundirire mwiririre, abaravuga ngo Mana ubabarire, ngo arangiza aravuga ngo mu maboko yawe nashize umutima wanje. Bavandimwe, niba tuvangura, niba twanga ibumoso tugakunda iburyo, umutima wa Yesu urihe muri twe? Niba dukundira abantu indamu, tugakundira abantu icyo badufasha, tukangira abako ntacyo badufasha, niki Yesu ari muri twebwe? We ko yakunze abamubamba, agakunda bamwambitse ubusa, batamubabariye, batamwumva, ariko aravuga ngo data ubabarire, ngo arangiza aravuga ngo munigireho umutwaro wanje nturemereye. Munigireho, niki twigira kuri Yesu? Nukugira umutima w'imbabazi n'urukundo rw'Imana. Nikituma mu ngo dusenga titwumvirwe, abagabo bahambiriye ku bagore kubera itegeko no gutinya ko imiryango yabonye bubakana, ariko mu mutima amwanga kufu, azavuga ngo iyo barapfe ngo ashaka undi.
abandi bagore ngo yaba yaragize icyaba ngo akinguruke ngira umudendezo ntekereza warangiza ngo urafukama imbere y'Imana ngo usenge ibikurimo bibanza imbere y'amasengesho yawe bigahinduka umunara imbere y'amaso y'Imana. Urwango wangana induru zikurimo n'amacyakubiri igihe wasamye gusenga bita bizamuka bigahagarara imbere y'amaso y'Imana. Imana ikakubona ufite inkota urimo wica abantu uri muri cyane warangiza ngo kurayiyerusa ngo Mana ngungirire neza ikugirire neza udashaka kugirira abandi bantu neza. Bibiliya ikavuga ngo icyo mushaka ko abandi babagirira ngo abari cyo muwagirira namwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Umuntu azaguruka ngo nanga mukarunaka nturi umuhanda ntaza guhagararaho turi icyapa ngo baraguparikaho timuturanye timunaziranye ngo ubwuze umurangiza sinza niyumva nk'uriya muntu. Niba utaza wiyumva nk'umuntu tuza wiyumva Kristo. Tuza wiyumva Kristo. Kristo ntiyaje gushaka abakiranutsi. Kristo ntiyaje gupfira intungane. Yesu ntiyaje gushaka abakiranutsi. Yaje gushaka icyazimiye. Yaje gushaka ikidakwiriye kitabereye. Bavandimwe, niba dufite umutima wa Kristo dukunda abatwanga dusabire abaturenganya ngo nibwo tuzaba bigishwa nyakuri ba Data wo mu ijuru. Ngo nidukora uko ngo tuzaba dusana abantu bazanye amakara yaka ngo tuyarahurire ku mitwe yabo. Bantu b'Imana, mutekereza mute iyo tuvuga turi muri teme y'urukundo? Mutekereza mute iyo tuvuga ngo turi toro rimwe rigize ingingo za Kristo? Ngo turi ingingo za Kristo tukabiririmba tukabivuga tukabiririmba tukabivuga ariko twasoka bamwe bakava handi birenge bakagera i Masaka abandi bakagenda bonyine bafite amafaranga. Bavandimwe tekereza iyo abari Yesu wari ufite amafaranga ari kwishurira abantu 30 bagataha iwabo. Yaba ari Yesu wari uyafite none hanga abantu bari kugenda n'amaguru. Dufite turi ibisubizo bya bagenzi bacu. Turi intumwa z'Imana mu mago y'abarunaka, turi intumwa z'Imana mu miryango yenda gusenyuka, turi intumwa z'Imana mu bantu benda kwiyahura ngo tubabwire ko Yesu abakunda. Tubigaragaje mu magambo no mu bikorwa ngo tubabuze kwiyahura. Bantu b'Imana, wowe sinzi ibyo umusengera umugabo umwe yagiye mu cyumba cy'amasengesho arasenga mana bibi by'amamiliyoni n'amamiliyoni ngo iruhande rwo hapfukama agakecuru gakennye ngo atangira kuvuga ngo Mana mpereza umupfuka w'ifu, Mana mpereza umupfuka w'ifu. Wamukire ngo yumva aramugoye cyane ngo ahita amubwira ati ese we nifukeneye, bati ngo ahita yimuhereza batitaha ngo atahe nawe asigara asenga Imana nawe Imana iramwumva. Igihe tutazi kumva abandi ntituzumvwa n'Imana. Igihe tutazi kubabarira abandi barazifiwe ntituzobabarirwa n'Imana. Ntibikunda ntituzi kumva abandi, ntituzi kubatega amatwi, turi abagome bambaye ubusa. Ibaze kera kubera twarwaraga amavunja iwacu mu giturage, murabyibuka abantu bakendi bayarwaye cyane cyane abana b'abadireteri n'abarimu nibo bataza barwara amavunja, nibo bagaza bateka amavuta y'ikigazi imbere, abandi bose tukiri gutyo. Noneho rero muno muri aka gahera hakazamo igihu mbarikuye nabiri kamenekeramo hagasiba kakabiri ijoro rya gatatu, kandi ntijyagaza ryana ku manywa nka 2 z'ijoro bukama buke, ugashira ukuguru hejuru ukakumanura ugatibura mu rutara ugasara amapepo yose akaza ukaruka manura ukiyorosora, wagira ngo urosa bikanga, worosora bikanga, ukamanuka ugakanda ugahuha, nuko nuvuga ngo akanwa kakentervena, amenya kentervena, izi ntoki zikaentervena, ibintu byose bikwegereye bikaentervena bigatabara byacitse.
bavandimwe niba turi ingingo za Kristo nuko twakagombye kwentervena tugatabara bene data tukerekana ko yisaba mu bugingo bwacu. Bwana sifiwe. Ese niko bimeze. Umwe niba babaye tugahita duhaguruka twese tukababarana n'abababaye tukanezeranwa n'abanezerewe. Umwanditsi wa Bibiliya yaravuga ngo mwibuke mu misi ya kera ngo uko mwababaranaga n'abababaye, ngo mukemera kurenganywa mu bikunzi, ngo mukabana n'imbohe mu nzu z'imbohe, ngo kababohanywe nazo. Ariko aravuga Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Aravuga ngo kuko mukwiriye kwihangana ngo nimumara gukora ibyo Imana ishaka ngo muzahabwe ibyasezeranijwe. Ngo aracyasigaye igihe kigufi cyane uzaza ngo ntazatinda. Bavandimwe, niba turi muri Kristo tukabana mu itorero ry'Imana, nta kindi ntituraha gutumitana no kunanizanya. Turi hano ngo data ahabwe icyubahiro kubw'urukundo rw'Imana. Muzi imyambi y'abamubi yaka umuriro? Ntabwo muyizi. Turi mu rukundo rw'Imana. Imyambi y'abamubi yaka umuriro, umukecuru umwe yigeze kurota mu giterane cy'abadamu, nigeze kubibabwira, ngo aravuga ngo yarose, ararota mu gitondo ati pasiteri mbwira icyo narendose warosike. Ati narose ikiba cy'inkoni ndazibona zirunze, none mbwira icyo zisobanura. Revera itaguruka ngo nta kindi mfite, ngo izo nkoni zose adakuyemo n'imwe, ngo bazigukubite kugeza zishize. Wa mugore arababara cyane, arababara, abanza kuvuga ngo ave mu rusengero, ngo agere ahangaho arareka aturamo, pasiteri amuvamo, arakomereka cyane. Reka mbabwire, uko tubabaza abandi bantu tubatera imyambi, uko tubabaza abandi bantu tubatera imyambi. Bikoreye ibiba by'imyambi imbere ya ntebe, bazohagera ku rutugu rwabo bikoreye imyambi wabateye. Sinzi ko abantu barimo babyumva. Turi kumwe namwe? Bwana sifiwe. Imbere ya ntebe abantu bose wakomerekeje, abantu bose wababaje, abantu bose wabwiye nabi, abantu bose wabujije amahoro, ni ikiba cy'imyambi bikoreye ku ntugu zabo, bazagishikiriza imbere y'Imana. Bazatangira kuyigabura, avuga ngo uyu mwana nawe utewe na naka, uyu nawe utewe na naka, uyu nawe utewe na naka. Harageze ko nezererwa Imana gucungura kwaje. Narangiza Yesu ayimukure, amwambika amababa, atangira guhimbazanya n'abera, bagusubiza imyambi yawe wowe nyirayo, mu gihe abandi babaye imbohore, wowe utangire kwikorera ikiba cy'imyambi. Nyabibone yaravuze ngo ageze mu ijuru, ngo yasanze abantu banezerewe, ngo abona n'ahandi ngo hari impinja, ngo zari zibabaye zipfunyitse, ngo zitavuga. Ngo arabaza ngo izi impinja zo ngo niki cyabaye? Ngo baramubwira ngo izi ni impinja zapfuye zishwe, ngo zipfunyitse mu ibyazishe, ngo barindiriye bene byo ngo nibashika ngo babibahereze nibamara bahimbaza Imana isumba byose. Hari abantu batanezerwa mu rusengero kubera umubano babaniye, hari abantu batishima kubera ibyo wabavuzeho, hari abantu badatamba kubera igitsure cyawe. Ndagira ngo nkubwire, hari umunsi bazahabwa ijambo ngo batambire Imana. Nibaje gutamba bazagusubiza ibyo wabakoreye. Nibwo ijambo rivuga ngo ibyo wakoze bizagusubira ku mutwe, ibyo wakoze bizagusubira mu. Haleluya! Abantu bajya batekereza ngo nisebya runaka kabura hanyura, ngo nisebya runaka kabura inzira, akibwira ngo kwera kwiwe kuzaba kurushaho kuboneka cyane, ngo azoba yigijeyo ibyari bimuzibiye, kuwigijeyo ibihome n'ibisika, ngo ajagaragara cyane yatazuke. Ntibwire ko Bwana sifiwe ibyo akora hari umunsi Imana ikiranuka izabimuzana ku mutwe. Abo wanze ukangwa, abo watutse ugatukwa, Imana irakiranuka. Bavandimwe, Imana irakiranuka. Tituri mu itorero ngo dufashanye mu ndirimbo, indirimbo wagura kaseti no mu wawe ikaririmba kandi ukazumva.
izi zose baririmbye ziri ku masete siko bimeze. Turi hano ngo turenge indirimbo, turi hano ngo turenge iki, duhinduke ibisubizo by'abandi bantu, duhinduke ibisubizo by'ababaye, duhinduke ibisubizo by'abashonje, duhinduke ibisubizo by'ababuze icyo bishura amazu, kubera ko dufite Yesu kandi twaba ibisubizo by'abandi bantu. Turangiza abavandimwe, urukundo rw'Imana iyo rurimo, iyo Yesu ari mu muntu, Bwana asifiwe. Ikizo kubwira ibintu nigeze mbabwira birya baza bashamburiye, ndagira ngo mbisubiremo kabiri gatatu, ntabwo ari Satani. Arya na amashara y'inkoko n'igufwa, ntabwo ari Satani. Ibiterane babyerevali wangu, igiterane ngo cyagenze neza, ngo imirimo y'Imana yaragaragaye, ngo bafashe mu bihe ku 150. Imirimo y'Imana ntigaragara kubera ibihe ku 150 byafashwe. Kandi ndababwira ko Satani tazifatwa. Bibiri iravuga ngo umuremyi wayo ngo niwuzuyegera nawe ngo yitwaje inkota, ngo iyo yegutse intwari zirataka, ngo zigasazwa n'ubwoba, ngo umuntu yozira nuko arungurutse Satani ahibunze ntizivogerwa, ngo niyo mwami w'abana babibone, ngo izayitegereza ikamenya imigambi iri mu ijuru kuma, ngo iziseka guhinda kw'icumi. Iziseka guhinda kw'icumi iyo rigenda nivuga ngo vugu tizayitaza Satani, tizayitaza izindi kare kubitiki. Abantu rero barangiza ngo bafashe amapepo ntaza afatwa. Iriya ni gufwa ry'inkoko, karana agace kibuye rya national cyangwa rya tigere, ntabwo ari Satani. Satani ni iki? Satani bahe, Satani ntiba munsi y'amazu, Satani ntiba mu ntebe, Satani ntiba mu ihango, Satani ni ya mpamvu yo mu mutima wawe yakunaniye guhindukaho. Irya chambre noire uzawanga ko n'abantu bayimenya, aho tuyo bagiye kuyimenya uzihita uhindura abana urusengero cyangwa ugahita wimuka ukajya ahandi. Irya niyo Satani. Satani ni ya mpamvu, ni cya kintu cyakunaniye kiri mu mutima wawe. Icyo kiba gushamburiye, icyo kiba gushamburiye, mugende mukure mu gushamburiye Satani. Ntabwo ari Satani bazabashamburiye. Satani ni ya mpamvu yo mu mutima yakunaniye guheba, ni cya kintu cyaguhinduye imbata, ni cya kintu kikwicariye, ni cya kintu kigutsikamiye. Ariko Mikaeli avuze ngo yewe wa mwanzi we, ngo winishima hejuru, iyo nguye ngo mbabyutse. Niyo Satani, niyo Satani. Iyo niyo umuririmbyi yavuze ngo nibimbamo binanduza, ngo bikangira iki, bikangira imbohe. Cyangwa bibiri inyuma y'amazu bizondindiza. No. Hari umuntu Imana yozimya mu gitabo cy'ubugingo ngo bamuteze ibiye ku ijana. Ninde none ingorane zibazi. Hari umuntu Imana yozimya mu gitabo cy'ubugingo ngo nijoro bareba mugendeyeho, yogira umugayo, yo kwambara ubusa, yo kwambukirwa, imbaraga zoshira, ikimara imbaraga, ikimara ibyishimo, ikimara amavuta, nikiri mu muntu muri we apana kiri inyuma yiwe, nikiri muri we mu mutima we, niki murimo. Umuntu ndazayicwa nikivuye hanze, azayicwa nikivutse mu mutima wiwe, nikiri muri we bwite. Urukundo rw'Imana, Bwana asifiwe. Abarufite, abafite urukundo rw'Imana basa narwo, buzuye imbaraga, buzuye amahoro. Ubundi ikimenyetso cy'urukundo rukeya cyangwa absence y'urukundo ni ukubura amahoro mu mutima. Niba ubuze amahoro, niba wumva bitagenda, niba hari umuntu ukeka, niba hari umuntu ukubujije amahoro, siwe, niwe uyabuze mu mutima wawe, ntabwo ari uyabuze. Bene data, mushake Yesu. Nimushaka Yesu muzabona urukundo rw'Imana. Nimushaka Yesu muzagira amahoro. Nimushikira Yesu muzagubwa neza. Kwa Yesu ni salama. Kwa Yesu ni salama. Bwana asifiwe. Kwa Yesu ni salama. Tahandi amahoro ushaka n'ibyishimo uzabibona atari muri Yesu. Muri we nimo byose biri. Imana ngo ibyari bimwuzuye n'ibyo natwe yagize gute yaduhaye. Imana yaduhereye muri Kristo mu mukunzi wayo. Niwe Imana yavuze ngo nguyu mwana wanje nkunda kamwishimira, ngo nimumwumvire. Nta wundi ubugingo bubonerwamo n'amahoro, nta wundi mpano ziziramo, ni muri Yesu umwana w'Imana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Abafarisayo na Yesu bari bagoye kumvikana cyane, kandi biragoye ko abantu bubu nabo bumvikana na Yesu. Bo ngo bari mu byanditswe barondora, ngo bashakashaka ibintu bibereka neza Yesu, ngo ndigiye azozira, ngo bakanga kumwemera kandi bicaranye nawe. Ngo arababwira ngo mwandyarya mwe, ngo mwirirwa murondora mu byanditswe, ngo mwibwira muri byo ko mufite mu bugingo buhoraho, ngo mukanga kunizera kandi ari we bugingo bwavuye ku Mana. N'ubu abantu ntibazi icyo bita ubugingo. Ubugingo ni Yesu. Ubugingo ni Yesu mu buzima bwawe. Nigeze ndwara rimwe ndamererwa nabi cyane, ngo bakubitemo akakoma gapima umuriro, ngo ari muri 39 n'ibindi, ngo igiye kugera muri 40, ngo niba 40 ngo umuntu ngo ashobora kurangiza. Ubwo muganga ahita afata vava amena kampule abarapompye gatoya, kandi murebe ko ndi munini cyane, muganga gatoya abarakankubise. Nyuma y'iminota itageze 35 ubuzima bwahise bugira. Bari bamfashe bose kandi bari batoyaga, naje barusha imbaraga. Ariko ko imbaraga zari zashize, mpita gira gutya, mba ndahagurutse kera ntangira kugira isoni umuntu ngana gutya, uko abantu bari baje banitwaje nanabaye guti mpindurwa na kampuru gatoya, nama nkomera uhereye mu birenge. Kera naye nasamye, kera amaboko ntiyaraki yarengeza. Reka ngubwire, ubuzima bwawe ntibuteze ikintu kingana nawe ngo buhinduke, buteze gusa gatoya kitwa Yesu umwana w'Imana. Ngo uhere kukomere wese uko wakabaye, ngo usubirane ubuzima watakaje n'imbaraga zitangaje. Kandi Yesu nagera mu bugingo bwawe akaburaramo, Bwana asifiwe, azaguhindura icyarimwe gihe, azaguhindura igikorwa cyavuye ku Mana. Iki nicyo cyerekana ubugingo bwuzuye buvuye ku Mana, n'urukundo rw'Imana mu mitima y'abakristo. Ubushize nabi babwiye hano ku wa gatatu, wa mugabo ngo abwira pasiteri we, arambwira ati pasiteri ndakwinginze mpuza n'abagabo b'abakire bampa akazi nze nkoropi wabo kuko ndapfuye mu rugo n'abana. Ngo arambwira ati nta mwanya kuguhuza n'abakire n'ibintu biteye isoni. Wa mugabo ngo arasohoka, ejo mu gitondo pasiteri aje kubwiriza, ngo arambwira ati ariko pasiteri mwagiye mwitonda mukavuga ibyo muzamukora. Ndagutakiye ko dupfuye n'abana, utangiye kubwiriza urukundo, kurabwiriza iki? Abana baje babura, wanze kumpuza n'abakire. Ngo akiri muri ayo magambo kuko arasigaranye tubaraga tungana n'ayo magambo, ngo ahita guhasaje muri koma. Pasiteri ngo aravuga ngo madame Jean umurwayi ni uwacu, Jean umurwayi wacu, ngo amara iminsi 6 kuwa 7 aracikana. Ngo apfuye abwira umudamu atiriranwa n'umurwayi, ngo aza kubwiriza, arababwira ngo sinaje kubwiriza, naje kubasezera ko binaniye. Kubera ko bikunani, aravuga ngo nuko nananiwe kumva umuntu kuko Yesu yomwumva. Ngo yaba ari Yesu yatakiye, ngo baramuhaye akazi. Yaba ari Yesu yamubwiye ngo muhuze n'abantu, ngo baramuhuje n'abantu. Ariko ngo yahuye n'umuntu utarakira Yesu. Kumbe ndi pasiteri utarakira Yesu. Bantu b'Imana, ibaze yaba ari Yesu wari uri muri korari, niki Yesu abakora? Yaba ari Yesu wari uturanye n'abakene, niki Yesu abakora? Watanze ubugingo bwe, amena amaraso ye yo kwimana ibigaragara byangirika nk'ifeza n'izahabu. Twebwe turirimba, tukaririmbana n'umuntu tukumva ko yaburaye ntitugira umutima, tukabona yabwiriwe ntitugira umutima. Ndamakazana igitenge du 1er au 30 ukwezi ku8 kugashira ku 9 tubitse ibitenge 30 twarangiza ntidutabara. Ngo azabwira abari bumoso ngo nimumve imbere mwabivume mwe, ngo muje mu muriro wagenewe Satani n'abadayimoni biwe. Ngo nari nambaye ubusa ntimwanambika, nari nambaye ubusa ntimwanambika, nari turanye namwe ntimwankunda. Ni ryari twakubonye duturana nawe Yesu? Ngo urya woroheje muto yamwarengeje amaso, ngo ni jewe wawe. Kumbe Yesu turabana muri aveni. Kumbe Yesu aba bose duturanye, aba n'urupimo rw'ubuzima bwacu, aba bose ni epreve, aba bose ni thermometre, kristometre, aba bose. Twakubonye ryari? Ngo arababwira ngo birya mutakoreye aba, ngo ni jewe mutabikoreye. Bavandimwe, ngo Yohana agendana n'abigishwa biwe,
ngo yumva ku mitima yabo iremerewe, ngo arahindukira babwira ngo muri mwebwe ufite imyenda ibiri nahindukire ngo ahereze mugenzi utawufite. Ntidusaba kujana n'abantu badafite, turi kumwe n'abafite. Bavandimwe, iki nicyo cyerekana Yesu mu bugingo bwacu, nuko dukunda abandi nkuko twikunda. Umufarisayo ngo abaza Yesu ngo itegeko rikomeye kuruta yandi niri, ngo arabwira ngo ukundishe Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose. Ngo abavuza amategeko angahe? 6 yose yo muntu hagati y'umuntu n'Imana. Ngo abasigayane ngo aravuga ngo irigeretse kuri iryo naryo ngo rikomeye nk'irya mbere, ngo ukunde mugenzi wawe nkuko wikunda. Ngo bayarangije yose kwa 10 adasize na rimwe. Mupende jirani yako kama nafsi yako. Ngo baravuze ngo ntukifuze inka ya mugenzi wawe n'umugore wa mugenzi wawe. Abaravuze ngo ntugasambane. Bwana sifi. Abaravuze ngo ntukice. Bwana sifi. Yesu abaravuze yose ngo ukunde mugenzi wawe nkuko wikunda. Kandi ntiyavuze abadukunda cyangwa abatadukunda, abo twimva n'abo tutimva. Inzira ija mu ijuru nugukaje umusenyi, nugukunda abatadukunda, nukugirira neza abatugiriye nabi, nukuvuga neza abatuvuga nabi. Niyo nzira ija mu ijuru. Tuzatwoguruzi tuzamuka, tuzadutembagaza ibuye amazamuka, tugakanje umusenyi, tugakora ibidashoboka, tukemera gusuzugurwa imbere yabo twosuzuguye, kugira ngo data ahabwe icyubahiro. Muri Romania ngo bahereza umusirikare umwe bwa nyuma ngo nagende yiciye umugore ko yaze kureka Yesu. Ngo babwira uwo musirikare ngo genda urasuye umugore, ngo amujana mu kinogo barasiragamo abantu, ngo amutiburira ahita afungura, ngo arako aragira, ngo arangize ngo ahita agira, ngo abwira uwo mugore ngo wayishanse, ngo vuga ijambo rimwe, ngo nguteze amatwi nurangiza mfite kurasa. Ngo wa mugore ngo aramubwira ngo ufite ijambo rimwe rikomeye cyane, ngo Yesu aragukunda wa musirikare we. Ngo aramubwira ngo Yesu uvuze ute? Ati ntarindi mfite, nazangira ngo urantuma kubana no kumugabo, narizi ngo ari ijambo usiga kwisi rikomeye. Aramubwira ngo ntarindi mfite keretse urukundo rwa Yesu umutima waje. Yesu aragukunda ndasa. Yesu aragukunda ndasa. Wa musirikare ngo imbaraga zirashira, ngo ahita irambika aramubwira ngo va mu kinogo. Ngo arasohoka aramubwira ngo genda wiruke mu ishamba, ngo uzohura n'abandi batari jewe. Ngo uzohura n'abandi batari jewe. Ngo niyo bazokwica. Kubera ijambo mbwiye numvise imbaraga zishize. Ngo arasa hejuru avuga ngo namurangije naho kumba aracyahari. Wa mugore ngo arakira ruhaba ministre duheze sicyubahiro. Bwana sifiwe sana. Abantu tubakeneye ko tubabwiriza cyane, bakeneye ko tubakunda gusa. Nitubakunda bazomenya ko tubana na Yesu, bareke ubugome, bareke Yesu aganze imitima yabo. Ese ariko umwana umwe umukunguzi w'umutesi se na nyina niko bamugiraga, yuri agati kisindani gatoya kikaratuza, ararenga umuyaga wahuha kakagira uki, umuyaga wagaruka kakagira uki, nyina mwana wa aramunanira, mwana waje aramunanira, ahamagara isa itazana base, we petit shuk aramunanira, we igisura shuk aramunanira, batubira kizi, we tuzawuva aramunanira, batubira kizi, ngo ahita yirukanka, madame ati ntakindi duhamagare pasiteri nawe aze avuge bakusenga. Pasiteri ngo ahita asa, Bwana sifiwe. Pasiteri ngo ahageze aravuga ngo imwana ntako nimugira, ngo ahita avuga ngo mu izina rya data wa twese, ngo niry'umwana n'umwuka wera, amen. Aravuga ngo amen. Umwana ahita amanuka, ngo baze umwana ati Senyo kuko yavuze nti wumva iso, ngo avuge nti wumva. Naho uyu mupasiteri ngo ntakindi yakoze keretse ikimenyetso cy'umusaraba wa Yesu, kandi mu musaraba niho urukundo ni kigishute, igishute kiza kibyimba kikagira ahantu hamwe kirasira akabara guturikira. Urukundo rw'Imana rwarabyibye ruturikira ku musaraba. Duheze sichwa. Umutwe w'urukundo ni ku musaraba. Ku musaraba. Yesu ndigeze abwira abigishwa ngo muzokebe na naka. Ndigeze babwira ngo muzobe maso ngo mumenye runaka ndapfuye mwabana mwe. Yesu aruta Dawudi. Bwana sifiwe. Dawudi ngo abwiye Salomo ngo ndapfuye Shimeyi ntakaje kuzimutamwisha. Bwana sifiwe. Ariko Yesu aravuga Bwana sifiwe ngo datubabarire kuko batazi icyo bakora. Datubabarire kuko batazi icyo bakora. Bavandimwe, uyu musaza ngo ntakindi yakoze pasiteri ngo uretse kugira ikimenyetso cy'umusaraba. Ngo aravuga ngo wa mwana we
ngo manuka, aravuga ngo mwize babaza bamwana batase kutamanutse kubera sona nyoko, ngo arabwira ngo ntimwabonye ko pasiteri yavuze ngo nintamanuka ngo aratsinda igiti. None nagumaga hejuru igiti kikangwana hasi, ntabwo ari igiti n'umupanga, ahubwo ni ikimenyetso cy'umusaraba wa Kristo. Bavandimwe, umusaraba bwanazifiwe ni ukwikorera ibyo dushaka n'ibyo tudashaka. Yesu ubwo wamutuye hasi gatatu, ni ukuvuga ngo ntiyarawushaka. Kandi muri uwo musaraba hari amashami amwe arura cyane, ariko tugomba kwasama tukayagongomera, tukayamira akaduturamo tukazaruhuka. Yesu naza ngo azahanagura amarira. Ntiturizwa n'ibyo dushaka, turizwa n'ibitwanga. Iyo wanze abakwanga, ubudashaka kuzagororerwa, ubudashaka kuzosayangana. Bwana sifiwe. Dukunda abantu bose, dukunda abavandimwe, tugize wa mutima wari muri Kristo Yesu. Mu matorero ntibabuze financement, babuze abakundana. Mu ikorari ntibabuze indirimbo nsha, habuze urukundo rw'Imana. Mu ikorari rusheho cyane kuzamuka. Bavandimwe, nidukundana tuzabona Yesu. Yesu ni urukundo. Ese turi kumwe na Bwana sifiwe. Ndibuka umunsi umwe nari nkenye, ngenda ndumwe mvuga butumwa, turabwirije igiterane kirarangiye, bati wongere kuwa mbere no kuwa kabiri kuwa gatatu mutange itike y'umuvuga butumwa. Umugabo umwe arahaguruka aravuga turamuvuga butumwa mundekere njewe nawe ejo tuzobonana. Umutima wambwira nti ejo nubwo ntarabika menshi ejo zoyabika. Ariko arahaguruka ngo yishuriye umuntu indege, utagira visa utagira na passport, ataye amafaranga aje muri leta zine ndayaguhaye. Abwira pasiteri mwati wewe niwe uza kuyareba ndayaguhaye. Babwire bavandimwe, mugire urukundo rw'Imana. Urukundo rw'Imana ni ruba muri twebwe, Yesu azosa natwe. Mwitorero nta kindi bazotumenyeraho, ntibazotumenyera ku ndirimbo ndende, bazotumenyera ku rukundo. Waliwavuta wengine wasiyomjua Mungu kwa mwenendo wao safi. Igituma Calvary zakomera cyane no kubazomenya kumukundana. Itorero ni kisashe ibitsa amazi yitobotse, nubwo yoba yaratobokeye ibumoso na yari buryo yose arasoka. Iyo umukristo mwahindutse umwanzi w'itorero aririmo aho hantu abatobotse, no kuvuga ngo guhera uwo munsi itorero rihera ko rigatangira rikava. Ni nk'umugore cyangwa umugabo wanze umugore agatangira kumuca hirya, no kuvuga ngo uhereye uwo munsi urugo rutangira kuva no kumeneka. Amavuta yabagamo agashira, imbaraga zabagamo zigashira, umurunga w'amahoro wabagamo ugashira. Uramenye utazaheraho kuba igitobore cinjira cyangwa gisokeramo imbaraga z'Imana. Tubabarane n'abababara, twishimane n'abishima. Turarangije. Mbega urukundo rungana rute mu mutima wawe? Basi dusenge Imana, basi dusenge, utekereze niba ugira urukundo rw'Imana. Mwabasha mute gukunda Imana mutabonye, mwanga bene so muturanye. Urashaka kugira inshuti nyinshi, kunda abantu. Urashaka gukundwa, kunda abandi bantu. Urashaka kugubwa neza, kunda abandi bantu Imana yaremye. Kunda abandi bantu uzagira bagukunda. Mana, mu izina rya Yesu Kristo dukunda. Muri wowe Yesu ni mwari ubugingo bwuzuye. Muri wowe Yesu uganza imitima, uganza itorero, urivubire imvura y'urukundo ruvuye ku Mana isumba byose. Vugana n'abamama, vugana n'abapapa, vugana n'inzego zose. Upfukapfuke ibyamenetse n'ibiyangaye. Abagore bakunda abagabo, abagabo bakunda abagore babo. Abakristo bakundane, itorero rikunda irindi torero. Amahoro y'Imana na Yesu aganze kandi agaragare mu izina ryawe mwana w'Imana.